Ibihe byiza, ibihe by'umugisha kuri wahisemo gukurikira Lorenzo Info. Ndagusoje cyane aho utwumva uherereye, waba utwumva uri mu majyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba ndetse n'uburasirazuba, nawe utwumva uri mu mujyi wa Kigali. Reka nkubwire ngo ibihe byiza ndetse nguha ikaze mu makuru y'imikino ageze hano kuri Lorenzo Info. So ntabwo ndibuze kwirengagiza cyangwa se kurenza ingohe abatwumva muri hanze y'u Rwanda, waba uri ku mugabane wa Afurika cyangwa se ku yindi migabane igiye itandukanye. Mwese reka mbabwire ko mbahaye ikaze, ariko nshima cyane by'umwihariko umwebwe mwese mwakanze kuri subscribe kabisa, mugakana no kunzogera kugira nyine buri ko dushyizeho ikiganiro muzajye muri notification ibabwira ko twamaze kwa duterekaho inkuru. So birumvikana ko ubwo birumvikana ko notification mwamaze kwa muyibona, mwamenye neza ko twamaze kwa duterekaho inkuru. So ni ikaze ro cyangwa se mbahaye ikaze mu makuru agezwe none hangaso. Amakuru yacu rero ni amakuru tujye kugaruka mu byukuri mu rushanwa ry'igikombe cy'amahoro ryakomezaga kimwe cya kane cyabaga mu byukuri. Irushanwa rero rikaba risize ama ekipe amwe amaze gukatisha tike yo kuzakina kimwe cya kabiri, mu gihe harimo ekipe ya Rayon Sports niyo isigaye itaramenya uko bimeze yo na ekipe ya Polisi. Gusa umukino wamaze kukina wa mbere ubanza tujye kubigarukaho, tubabwira uko umukino wagenze muri rusange ndetse n'andi makuru avuga muri ama ekipe mukunda muri benshi cyane, by'umwihariko ko turi buze kugenda twibanda muri transfer. Nge ndi Eugene ha umugisha, iyi ni Lorenzo Info, nguhaye ikaze. Like ni ingenzi ndetse na share, yewe mu by'ukuri wibuke no gukora comment cyangwa se kwandika comment niba hari icyo wifuza kuba wabaza cyangwa se hari icyo ukeneye kuba wamenya udasobanukiwe neza. So reka amakuru yacu y'imikino birumvikana gato cyane mbere uko twerekeza mu ekipe Rayon Sports. Nkubwire ko iyi ekipe ya wenda duhite tuvuga kuri iyi nkuru cyangwa se turebe ekipe Rayon Sports niroramuka irokotse cyangwa se ikomeje izarukuka hagati ya ekipe ya Rayon Sports ndetse na ekipe ya Polisi. Ekipe bazakina yo yamaze kuba imenyekana kubera ko hari hakiri urujijo ari ukumenya ngo ese ni ekipe ya Musanze cyangwa se ni ekipe ya Mukura. Ni amakipe rero yakinaga umukino wabo wo kwishyura, birumvikana ko ubwo nahere muri umukino muri iyi match yahuje ekipe ya Mukura ndetse na ekipe ya Musanze. Ni umukino wabere kuri stade Ubworoherane. Uyu mukino no ukaba urangiye mu by'ukuri ekipe ya Kiyovu ya Mukura ariyo ikomeje kuri penalite enye kuri ebyiri. Mu by'ukuri niko ibintu bigenze. Gusa abakurikiye uyu mukino bavuze ko ekipe ya Rayon ya Musanze isa no yamaze kuyirangayeho kubera ko mu gice cya kabiri kigitangira umusore ekipe mu by'ukuri ya Mukura ngo yaje kubona ikarita y'umutuku, ariko kugira ngo mu by'ukuri ayo mahirwe bayabyaze umusaruro birabagora batsinda igitego kimwe gusa. Igitego rero mu by'ukuri cyaje guterwa neza cyane cyangwa se kuri assist nziza Peter ngo Agobrovore niwe watanze iyi assist, hanyuma umusore rwose witwa Nyakagezi nta kindi yahise akora akutari gusfinisha ibintu mu by'ukuri witwa Nikurasi Sebwato ntabwo yamenye uko byagenze muri rusange. Mukura rero kuri penalite irazamutse itegereje igomba kurokoka hagati yayo na ekipe hagati ya Rayon Sports ndetse na ekipe ya Polisi muri rusange. Hanyuma birumvikana twese dusimbukira kuri umukino wari utegerejwe na benshi mu by'ukuri amagana y'abantu benshi cyane bari bategereje kumenya none niba umutoza Mashami Vensa ari buze gukomeza cyangwa se kugaragaza ko ari umutoza ufite byinshi avuguruye ndetse agatsinda ekipe ya Rayon Sports bwa kabiri, dore ko umukino baheruka gukina muri shampiyona yatsinzemo ekipe Rayon Sports ibitego bine byose kuri bibiri. Benshi urakaba bibazaga ngo ese biraza gusubira mu by'ukuri abe yatsinda ekipe ya Rayon Sports agaragaze none ko ari umutoza w'umunyabigwi cyangwa se ari umutoza ufite byinshi ahinduye muri ekipe ya Polisi. Ntabwo rero ariko bijyaje kugenda kubera ko uyu mukino nanavuga ko ekipe ya Polisi niyo yari yakiriye, ariko ekipe ya Rayon Sports iyisanze hariya mu by'ukuri ni imuhanga iyitsinda ibitego bitatu byose kuri bibiri. Navuga ngo ni akazi gakomeye cyane kakozwe n'abakinnyi ba ekipe ya Rayon Sports mu gice cya mbere hakiri kare mu minota hafi 25 bari bamaze ko barangiza afere. N'igitego cya Eric Ngendahimana ndetse n'igisore cya n'igitego cya Musa Esenu, yewe n'igitego cya gatatu cy'uyu rutahizamu umaze kukonfirima ko agomba kongerwa amasezerano bipfe bipfuke, bamwita Ariandre Isombe Willy Onana. Ibitego bitatu rero Rayon Sports bati irasa naho igiye kunyagira cyangwa se igiye gukora ngibyo mu by'ukuri ekipe ya Newcastle iherutse gukorera ekipe ya Tottenham. Gusa ibintu byaje guhinduka nyuma y'iyo minota kubera ko mu by'ukuri mu gice cya kabiri nabonaga ko ekipe ya Mashami Vincent yari yamaze kubabwira ko bagomba gutuza bakubaka uburyo bw'igitego bahanyuma bagashyira umutima hamwe
bagashakisha ibitego. So nibyo byaje kuba rero mu byukuri ibitego bibiri ekipi ya polisi ikaba iramutse cyangwa se igize icya irabitsinda, bivuze ngo uyu mukino ubanza ekipi ya polisi yari yakiye ukaba rero urangiye ekipi Rosoro itsinze n'impamba nziza y'ibitego bitatu kuri bibiri. Bivuze ngo ekipe Rosporo uko byaba kose mu mukino kwishyura irasabwa kunganya, hanyuma igahita ibona amahirwe yo kuba yasanga ekipe ya Mukura mu byukuri kuri fine muri kimwe cya kabiri. So ni wenda tugarutse gato, hari amakuru menshi yagenda avuga kuko aya ma ekipe agomba kuba azakira, byari kuba byiza cyane mu byukuri ku mpande zombi cyangwa se iyo baba bamenye ngo ninde bazakira. Ariko ubu ngubu ku mutoza ekipe ya Mukura ari kwibaza ati ese ni mashami Vincent hari nyingo Francis. Ubwo rero mu byukuri bikaba ari ibintu bisa no bikomeje kugenda bigora cyane. Hanyuma abanshi mu asesengu zibati kera kabaye noneho Rayon Sports igiye kongera ihure na ekipe ya navuga ngo ni ya MVC cyangwa se ya Mukura Victory Sport Eloazire, kubera ko baravuga bati ibishoboka byose mu byukuri birashoboka cyane, kubera ko ngo ni filimbi igomba kubangamira ku ekipe Rayon Sports. Abenshi bakabatangiye kuba bati Rayon Sports irakomeje nyuma yo gutsinda umukino ubanza kandi yanasuye, bati irakomeje. Hanyuma rero abandi bakaba bati ese uyu mutoza Mukura azatsinda ekipe ya Rayon Sports? Mu byukuri navuga ko ashobora no kuba yayitoza, dore ko mu ekipe Rayon Sports arimo kuvuga ko rwose hari ingingo Francis byanze neza byaranze ku buryo rwose no gupanga abakinnyi ngo abakinnyi nibo basigaye bapanga uko bari buze gukina, kuko we bamaze kuba bamunyuzamo ijisho rwose ngo abakinnyi ntago bakimwizera habe naka na gato. So bikavuga ko rero uyu mutoza wa Mukura ariwe ugomba kuba mu byukuri asimbura rwose uyu mutoza ari ngo Francis, mu gihe rero mu byukuri yaba akomeje cyangwa se ekipe Rosora riyo yaba ikomeje, bikaba ari ibintu byagorana cyane byahakazi igakomeye cyane uyu mutoza ese yatsinda akazajya mu ekipe Rayon Sports ababaje abareyo cyangwa yayinengekera cyangwa se yayibererekera akazayinjiramo mu byukuri yanarageze ahigera. Ariko se none kandi kuri ndurando aramutse yinengekeye cyangwa se ikamutsinda bikagaragara ko ari akazi kakozwe na hari ingingo, ese byo ntibyamubuza umugati? Ni urujisho rukomeje kugenda rugaragara ku mpande zombi, ariko iyi transfer yo iri kuvugwa cyane muri transfer mu byukuri ekipe Rayon Sports irimo kugenda itekerezaho cyane uyu mutoza wa ekipe ya MVC arimo kunugwanurwa cyane. Hanyuma ubutwi birumvikana twageze muri transfer ibyo kuba ekipe ya APR no yarakomeje ku munsi wejo hashyize simbigarukaho, ahubwo birumvikana ka twikomereze muri transfer ngira ngo transfer irimo kugenda ihitinga cyangwa se iri gutitiza imirongo nkoranyambaga, yewe yaba ibinyamakuru byandika byose biri kubyerekeje inyandiko zabyo topic cyangwa se mu byukuri cyo bita front page yabyo ni isohoka mu ekipe ya Rayon Sports mu byukuri umusore bita navuga ngo ni Ndize Samuel birimo kuvugwa cyane ko ashobora kuba yaramaze kuba arangizanya na ekipe ya Police FC. Ariko nanone kandi wakurikiza cyangwa se wanareba uburyo yitwayemo mu kibuga, bakavuga bati uyu mukinnyi rwose birashoboka kuba ari icyo twakwita mind game kiri kuba ekipe Rayon Sports itazarekura umusore cyangwa se n'abatazayivamo. Abenshi nanone kandi bakagenekereza impamvu garutse kuri transfer nkaba ngiye kubasosongura cyangwa se kubibagezaho neza ni ukugira ngo urujijo ruse naho rugenda rucika muri rusange. Abenshi barimo kuvuga bati ese ekipe Rayon Sports uyu musore ntago ari umusore wabafashije igihe kinini cyane muri iyi championnat, ko hari igihe cyageze agira imvune y'urutugu, kuva icyo gihe rero ntago yigeze akina ekipe Rayon Sports yakoresheje kuba cyangwa se yamuvuje uru rutugu ndetse rurabagwa. Igihe agezemo nicyo gihe yakabagiye kubatanga umusaruro mu ekipe ya Rayon Sports. Abenshi bakaba bati ese arahita ava mu ekipe ya Rayon Sports adatanzwe umusaruro bari bamwitezeho, ibi rero bikagaragaza cyangwa se bikavuga ko nubwo hari amakuru arimo kugenda yemeza ko Ndize Samuel ashobora kuba yava muri ekipe ya Rayon Sports binashoboka cyane hafi 80%, mu gihe kuvamo biri kuri 50%, ariko noneho 80% biragaragaza ko Ndize Samuel ashobora kuba atazava muri ekipe ya Rayon Sports. Nubwo amakuru menshi cyane cyangwa se transfer zirimo kugenda zerekana cyangwa se amakuru y'ibinyamakuru byinshi cyane ndetse n'abanyamakuru bari kwemeza ko Ndize Samuel yamaze kuba arangizanya na ekipe ya Police muri rusange. Kwihute muri transfer rero, izindi transfer muri Rayon Sports ziri kuvugwa ni ukongera cyangwa se n'ukongera amasezerano abakinnyi babiri, ni uwitwa Heritier Nzinga Ruvumbu habuze gato yakaba yararangije amasezerano, ariko hari utukibura duto cyane ntekereza ko ejo nangwa ejo bundi mwakumva ngo yongeye amasezerano. Undi musore ni uwitwa Ariandre Isombe wiri onana, uyu nzagaruko uko operasiyo ya iteye bivuga ko uyu musore ashobora kuza kuba yakwerekeza hara mu gihugu cya Tanzania,
ari niyo mpamvu arimo gutinda kongera amasezerano byose rero ndacyarimo kubibakurikiranira iyi transfer nzaza rwose nyibaha yuzuye ijana ku ijana ni mu gihe ariko nono kera kabaye ekipe y'Rayon ngo barimo gutegura igifurumba barimo gutegura igifurumba kiremere cyane kugira ngo berekeze hariya icyo aho twakwita ikampara kujya kureba ekipe ya URA cyangwa se Uganda Revenue Authority kugira ngo basoze igidiru igidiru rwose bayisoza babe baha ekipe ya URA amafaranga kugira ngo uyu Joachim Ogera babashe kumwegukana muri rusange abo bakinnyi uko ari batatu yaba Joachim Ogera ndetse n'uyu bita Onana Ariandre yewe n'uyu Ruvumbo Heritier aba bakinnyi Skoro yiyemeje gutanga amafaranga agera kuri miliyoni ijana zigomba kugurwa abakinnyi ndetse kipe Rayon Sports mu byukuri ngo igisigaye gusa nukubaganiriza ibindi byose Skoro yamaze kuba ibyishyira ku mutwe muri rusange gusa hari namakuru avuga muri nanone kandi ko binashoboka cyane kuba ekipe Rayon Sports mu byukuri ngo ishobora kuba ngo igomba gushaka umuzamu wo kuza gufatanya na Adolphe Akizimana igihe yabagumye muri ekipe amahirwe menshi rero bakaba arimo kuvuga ati uko byaba kose tugomba kuzaganiriza umuzamu tuzi birumvikana rero ni ngo uyu musore witwa Nicolas Sebwato wafatiraga ekipe ya MVC cyangwa se ufatira MVC nawe ashobora kuzamanukana n'uyu mutoza ekipe ya MVC akaba mu byukuri agomba kuba as joining ekipe ya Rosporo igihe byaba iri ngombwa ni nayo mpamvu rwose umutoza umuzamu bita Mudani kabugire mubona ko mu byukure ekipe Rayon Sports itigeze imwifuza cyangwa se itigeze imwitaho cyane ubwo yavugaga ko aseze muri ekipe cyangwa se yavugaga ko atari buze garuke mu Rwanda ngo yabuze ibyangombwa ekipe Rayon Sports igaprofita cyangwa se igafatiraho ikamwemerera kugumaho bagatandukana mu mahoro kuko n'ubundi nta mwanya yabonaga hanyuma muri transfer rero muri Rayon Sports ntago ndi bubabipe ndi bubabwire n'izindi transfer kubera ko indi transfer irimo kugenda ivugwa cyane ni ugushaka umukinnyi ugomba kuzakina kuri nimero 9 attaque de point hari ishuwa ebyiri zirimo gutangwa ariko natangiye kumva hari namakuru arimo kugenda ahwihwiswa ko n'uyu musore wo mu ekipe ya Police wahoze rwose batera imikwaju ni Didier yes barimo kukunda kwita ngo ni Jetri uyu musore nawe yaje mu mitwe y'abareyo undi ni Peter Agbrovor abakinnyi babiri rero yewe na wa musore bita Smaila Moro wa ekipe ya Etenseri ngo hagomba kuvamo umwe ariko none namakuru arimo kugenda cyane akonfirma ko uyu musore wa ekipe ya Police kugira ngo ekipe Rayon izagibone kukinisha abakinnyi benshi b'abanyarwanda bate kuzagongwa n'umubare uyu musore ekipe Rayon ishobora kwimera igaheba igatanga igishoboka cyose kugira ngo ibe yasinyisha uyu musore muri rusange so nuko muri transfer bimeze gusa nyine transfer hari biba bivuga ari cyo bita transfer rumors ubwo ikizima nuko twe twa tubakurikirana cyangwa se twa tugenda dushakisha amakuru yuzuye birumvikana rero ko mu byukuri ibindi byinshi cyane cyangwa se andi makuru ajya atandukanye turaza kugenda tuyabategurira kandi nizera ko azabageraho ku gihe muri rusange so reka ngushimire cyane rero wowe twabanye ngendi Eugene ha umugisha iyi Lorenzo info kanda kuri subscribe kugira ngo uzajye no notification buri ko duteretso inkuru imana ikurinde kandi bane nawe ciao.